Amahoro ya Kristo abane namwe bene data. Ni umugisha ukomeye duhawe n'Imana kuba iduhaye ijambo ry'uyu munsi dukwiriye gusangira rikadutungira ubugingo. Izina ryayo nirihabwe icyubahiro. Ni mwene so Pierre Celestin uwiringa Imana. Muri iyi minsi munyemerere tugende tuvuga ku magambo agaruka kuri Pentecote, ariko duhereye ku gikorwa cyagiye kiba nyuma yo kuzuka kwa Kristo, kuko ubundi iminsi yo kwibuka urupfu ndetse no kuzuka bya Kristo bifite ikibikurikira. Bifite ikibikurikira, ntabwo tubyibuka gutyo gusa, hari ibikorwa byinshi bitandukanye byagiye biba nyuma y'uko Kristo azuka, kandi biba bikwiriye kutwigisha. Ndetse na Kristo nawe amaze kuzuka yabonekeye abigishwa iminsi 40 yose yayimaze abonekera abigishwa. Hari message yajyaga baha, hari ibikorwa bitandukanye byabaye muri iyo minsi, kandi bikwiriye kwigwa n'itorero, itorero rikabisobanukirwa, abera b'Imana tukabihindura ubuzima. Uyu munsi rero munyemerere tuvuge ku ijambo riboneka muri Matayo 28:12, igikorwa cyabaye Kristo akimara kuzuka, hanyuma dukomeze twiga n'ibindi bikorwa bitandukanye byagiye biba kuzageza ku munsi wa Pentecote. Nk'uko iminsi 50 nyuma y'uko Kristo azuka habayeho igikorwa gikomeye cya Pentecote, nacyo gifite ubuzima bukomeye mu itorero rya Kristo. Ndagira ngo rero uyu munsi tuvuge kuri iyo mirongo yo muri Matayo 28, uko iminsi ikomeza gukurikirana turagenda twiga ijambo ry'Imana buhoro buhoro, tuzagenda tubisobanukirwa. Bateranira hamwe n'abakuru bajya inama, bagurira abasirikare feza nyinshi, bati mujye muvuga mutabigishwa be baje nijoro dusinziriye baramwiba. Mutegeka naramuka byumvise tuzamwemeza, namwe tuzabakiza amakuba. Ngo nuko bahera ko bijyanira ifeza babigenza uko bohejwe, ngo iryo jambo ryamamara. Iryo jambo ryamamara mu Buyuda na bugingo n'ubu. Urumva iki gikorwa cya mbere cyabaye, abantu bakimara kumva ko Kristo yazutse, iki cyabaye daboro ku basirikare cyangwa se ku butegetsi bwamubambye. Dukwiriye rero kumva icyo bivuze kuri twe. Ni iki iri jambo rikwiriye kutwigisha? Bavandimwe, ubundi kuzuka kwa Kristo, ngira ngo murabizi ko Kristo aza yarwanyijwe n'ubuyobozi bwa Roma, ingoma yari ikoronije Isirayeli muri kiriya gihe, yari iyobowe na Roma. Hanyuma rero Roma ntabwo yigeze ishyigikira Kristo, yaramurwanyije rwose. Noneho Roma ngira ngo byaranayoroheye, kuko yaje gukorana n'ubuyobozi bwa Gikristo, ubuyobozi bw'idini ryariho. Ubwo buyobozi bwari buyobowe n'abatangi bakuru, ubwo buyobozi bwakorerwagamo n'abitwa Abasadukayo, Abafarisayo, abigisha amategeko. Ubwo buyobozi bwakoreraga mu idini y'Abayahudi. Aho noneho Kristo yavukiye, abo Bibiliya itubwira ko Kristo yaje yitirirwa turutse mu muryango wabaje kubakiza, bari bafite amategeko ya Mose. Donc abantu bari bakuriye iyobokamana kiriya gihe byagaragaraga ko bazi Imana. Abo ngabo Roma byayoroheye kurwanya Yesu no kumwica no kumubamba, kuko abo bemeye gukorana na Roma bafatanya na Roma kurwanya Yesu. Abo bose kandi bari bakorewemo na Satani umwanzi. Noneho rero icya mbere cyabaye nuko bashatse kumwica, ariko igihe cye cyo kubwiriza ubutumwa kitararangira ntibabishobora, kuko nta wagutanga Imana itagutanze, nta mukiranutsi ugenda mbere y'igihe cyangwa nyuma y'igihe. Bibiliya iratubwira ngo umaze gukora iby'Imana ishaka mu gihe cyawe uzasinzira.
niko byabaye kuri Dawidi ngo amaze gukora iby'Imana ishaka mu gihe cye arasinzira arabora ashyirwa kuri basekuruza. Kristo nawe amaze gukora iby'Imana ishaka byose mu gihe cy'imyaka itatu irenga yamaze mu isi, amaze kubitunganya byose ngo nuko abagome baramubamba, amaboko y'abagome aramubamba, asohoza umugambi we wose. Nta bashatse no kumwica mbere, kuko ubutumwa yavugaga bwamurikaga umwijima babagamo, politike z'isi n'ibyo babagamo byose warabimurikaga, ukerekana ibinyoma n'ubugome n'ubwicanyi babamo n'ubugambanyi. Noneho ibyo bituma Roma cyane irwanya Yesu, noneho biyorohera kuko n'abatambyi bakuru, abayobozi b'idini ryariho ryavugaga Imana, nabo bafatanya na Roma. Aha biba biteye agahinda kubona umuntu uvuga ko avuga Imana ashobora kurwanya Imana kandi akayirwanya aziko ari mu ishyaka ryayo, aziko ayikorera. Abatambyi bakuru barwanya Yesu bazi ko bari mu ishyaka ry'Imana kubera guhuma. Hari urwego umuntu ageraho akarwanya Imana avuga ko akorera kubera ubuhumyi. Imana ikurinde utabukorera Imana witiriwe Imana ufite izina rikugaragaza ko ukorera Imana ariko bikanahindukira akaba ari wowe uyirwanya. Nk'ibyabaye kuri aba batambyi bakuru, nk'ibyabaye ku banditsi, nk'ibyabaye ku bayobozi b'idini bafatanije na Roma kwica Yesu. Ngira ngo murabizi ko abatambyi bakuru nibo bamubambishije, nibo batanze ubuhamya ko akwiriye kubambwa, nibo bafatanije na Roma kuvati rwose. Natwe twarabigenzuye nk'abantu duhagarariye Imana, nk'abantu turi mu by'idini, nawe avuga ko yaje kuvuga twasanze akwiriye gupfa kuko nta hantu ahuriye n'Imana. Ibyo yiyita byose ntabwo ari ukuri, arabeshya, si umwana w'Imana. Donko yiyita umwana w'Imana atariwe, baramurwanya kugera ku rwego bafatanya na Roma batanga ikirego baranzura ngo abambwe. Babasohoje ibyahanuwe gutyo ko umuntu ashobora kuba mu by'Imana ariko atabizi, akazarinda arimbuka, akarimbuka buheriheri kandi yarabayeho mwisi abantu bazi ko akorera Imana. Ntibikubeho mwene data. Uyu mwuka wo kurwanya Yesu warakomeje uramuhiga, ariko birabananira kumugeraho igihe kitaragera, kuko ni we ubwe watanze uburenganzira bwo kugira ngo bamufate. Igihe kigeze yemeye ko afatwa, kuko igihe cyari kigeze ngo afatwe. Rero nkubwire mwene data, nta kintu na kimwe kizakubaho atari Kristo wacyanzuye. N'abasirikari baje kumufata, aba mbere bagerageje kumufata ngo bitura hasi, aba kabiri ngo bitura hasi. Kristo yiyambura ububasha, Mana ihabwa icyubahiro, yiyambura ububasha yemera ko bamufata, kuko yari yamaze kubivuga aravuga ngo iki ni igihe cy'ubutware bw'umwijima. Yemera ko bamufata, baramufata birakunda. Nta kintu gishobora kutubaho Kristo atabyemeye, byose byagwa byubamye. Atabyemeye nta cyagushobora, bigufata bigushobora, kuko abashaka gusohoza umugambi we muri wowe. Imana igushoboze kumvira ijambo n'ukuribamo ubuzima. Bamaze kumufata baramwica, baramubamba nk'uko byanditswe, nk'uko byari byarahanuwe, maboko y'abagome aramubamba. Hari ikintu kindi gikomeye Roma ndetse n'ubuyobozi bw'idini bwariho bwashatse gusibanganya ibimenyetso, kuko ntibashakaga ko nk'uko bamwishe bakamubamba. Kandi bakaba bari baramwumvishe kenshi mu buhanuzi avuga ko napfa azazuka, baravuga ati tuzaba dufeyirinze nazuka, kuko nta mwuka bagiraga, nta no gutekereza Imana, bari impumyi, bari abapfu. Bibwira ko Kristo kumushingura mu mva bagashyiraho ubushishi biri mu muze kuzuka. Imana bakoreraga ntibari bazi imbaraga zayo, ntibari bazi ubushobozi bwayo. Nyamara mu bitabo bya Mose bajyaga bumva ukuntu yamenaguye urutare, bumvaga ukuntu yaciyemo inyanja kabiri, bajyaga babyumva ukuntu yasamuye ubutaka bukamira abantu barwanya Mose. Nkibaza ngo aba bantu iyo baza kuba bari bazi iyo Mana yakoze ibyo, bari kwibwira ko ubushishi buri buyikanga ishaka kumuzura bikayindanira. Ariko kuko nyine barinjije bahomye, bakora ubugoryi, bakora ubupfapfa, ngo baramushyingura, ngo bashyiraho ubushishi, ngo barangije bashyiraho n'abasirikare bo kumurinda kugira ngo atazuka. Biratangaje Mana yanjye.
kubona umuntu witwa ko yitiriwe imana ashyiraho ibintu by'amaprincipe by'amatekinike ngo azabuza ngo ibi n'ibi ugasanga umuntu yashyizeho ngo amategeko ngo ibi ngo aba bantu ngo ntibagomba kuvuga ngo izi impano mu itorero ngo ntizigomba gukora ngo zigomba gukora ari uko nabitegetse cyangwa se ari uko nabanje kuzisogongeraho nkazumva nkumva ibyo bagiye kuvuga ugasanga umuntu ashyiraho ibintu ukibaza uyu muntu yakoreye imana uyu muntu azi Yesu uyu muntu azi imana uko niko imiyoborere y'abantu b'abanyamubiri gusa batafite cyangwa bakorera imana bahumye cyangwa se isi yahumye amaso niko bamera atanga itegeko kukibaza iri n'itegeko riturutse mu mana abayobozi b'amadini abayobozi b'amatorero abayobozi berekeye iby'imana mu miryango itandukanye ujye ureba niba amategeko utanga agendana n'imana uvuga cyangwa niba utaba uri gukora ibintu bihabanye n'imana ku buryo n'uwakumva ashobora kwibaza ngo imana uvuga ko witirirwa cyangwa ukorera ntuyizi ngo bashyiraho ubushishi ngo ntari buzuka akoze ubushishi guhomesha sima bagashyiraho n'ubutare bagashyiraho iki bagashyiraho n'intare zikomeye bitare bikomeye ibyo byabuza Yesu kuzuka bavandimwe ako kanya ngo ibyo babikora bifitemo cya kintu cyo kugira ngo atazuka cyangwa se cyo kugira ngo niba apfuye ibyo yahanuye yuko azazuka bitabaho ye kuzuka ariko bibi by'ubusa ngo ku munsi wa gatatu ngo bashyize n'abasirikare ngo abasirikare barababwira ngo muharinde amanwa nijoro ubwo niba barasimburanaga haba hari itimu yakoraga ku manwa n'iyakoraga nijoro ngo bacunze ngo atazuka ubwo bari barumye n'imbunda bati ntari buzuke nanazuka nitubona bishatse kunyeganyega turakwereka icyo turi bukore ayiwe mana we biratangaje kubona isi y'iki gihe yibwira ko yarwanya imana bigashoboka biratangaje kubona abakomeye bo mu isi abanyapolitike bo mu isi bibwira ko hari ibyo bakora byarwanya imana bigashoboka nta niko babitekereza ariko nuko batarabona imana baracyabona baracyumva ijwi ry'imana ariko ntibarayibona ihanyuze baracyumva ubundi ngo imana igiye kubuza habanza ibintu bitatu ngo habanza imirabyo n'inkuba n'ibishyitsi ngo hakaza umuyaga mwinshi hagakubita inkuba hakaza n'ibishyitsi n'imitingito kandi ngo imana ikaba itaraho hakaza n'umuriro kandi imana ikaba itaraza rero abantu bigeze bayibonaho gatoya bayumva igiye kuza n'abayisirayeli bahita batabaza babwira Mose bati tubabarire yibwire abiki gihe rero ntago barayumva ntibayibona ntibayizi niyo mpamvu umuntu yicara ahantu akavuga uti ndategetse abantu ntibagasenge ndategetse abantu ntibagakora ibi ndategetse abantu ntibakabwirize ntabwo barayibona noneho ngo bashyiraho ako kantu abasirikare ngo basigara barumye imbunda ngo bati ntazuka ariko bibiliya tubwira ngo ku munsi wa gatatu imana ihimbaza ku munsi wa gatatu ngo mu gitondo cya kare mu museso ntabwo abasirikare bamenye babayeho ngo batunguwe n'umucyo imana ishimwe ngo batunguwe n'umucyo uyu mucyo ngo watumye bagwa igihumure ngo bagwa hasi nk'abapfuye tekereza kureba umucyo gusa ugukubise haleluya umucyo wonyine ugukubise abasirikare bize kandi urumva bari abasirikare batojwe niba ari igikomando niba ari ukurasa niba ari uburinzi bari abasirikare bakomeye ntabwo hariya Roma yagombaga kuhashyira abasirikare boroheje kandi Roma niyo yari ifite igisirikare gikomeye mu isi nibwo bwari ubutegetsi buyoboye isi Empire Romaine yari iyoboye ibihugu byinshi cyane hafi ya byose byo mu isi ndatangaje ngo ariko abasirikare nubwo bari bambaye barumye bameze neza baritoje bakomeye bafite za jimeri n'ibintu byose ngo umuriro ngo ako kanya ngo umucyo haleluya umucyo iyo uviriwe n'umucyo amashuri wize aramanuka icyubahiro ufite kiramanuka igisirikare wakoze kiramanuka amategeko wahawe n'abakuyobora aramanuka arakurekura iminyururu ikuboshye y'amateka y'akazi y'iki ya bizinesi biramanuka bikagwa hasi ngo bagwa hasi bubamye nibuke ibyabaye kuri Pawulo ngo akimara guhura nawe akumva iryo jwi gusa kumva umucyo akaba impumyi ngo yahise avuga ngo urinde mwami nkakwizera kandi ngo niwe warwanyaga bavugaga Yesu ariko ngo abonye uwo mucyo aravuga ngo urinde mwami nkakwizera so rero dufite abantu
bataramurikirwa n'uwo mucyo. Ariko reka mbasabire, nimuhura n'uwo mucyo muzavuga ijambo rya Pawulo, muzavuga ngo urinde mwami hakwizera. Aba basirikare ibyakurikiyeho nzabivuga ejo, ariko ngo bamuritswe n'umucyo, bagwa igihumure, bamera nk'abapfuye, nta nubwo bamenye uko avuyemo, gusa babibonyeho, babonye uwo mucyo, baramubonye ukuntu ameze, babonye ukuntu azutse ameze. Reka mbabwire, hari igikorwa gikomeye cyabaye kuri aba basirikare. Imana ihabwe icyubahiro. Tuzakomeza ejo, mba mfite iminota mike muri iki mukuru uyu munsi, ariko ndagira ngo Imana iguhe umugisha, igushoboze, ugire icyifuzo muri ijambo cyo kuvuga ngo ndashaka guhura na Yesu, ndashaka kubona Yesu, ndashaka kubona umucyo wa Yesu. Umucyo we ni ukubonekera. Ntabwo ari ngombwa y'akazi ukora, ntabwo ari ngombwa y'ibyo bagutegetse. Si ikibazo cy'aho wicaye, si ikibazo cy'abantu bakwi hejuru, n'umurikirwa n'umucyo. Hari abantu bagiye bamurikirwa n'umucyo bari mu musigiti, umucyo wamumurika akavuga ibitandukanye n'ibyo abari kumwe bari kuvuga. Bakavuga bati turakwica n'ukomeza kuvuga ibyo bintu, nimushake mu nyice. Mbonye Yesu Kristo wapfuye akazi k'umwana w'Imana, mbonye ku Imana ifite umwana yabizaye ndetse yabyaye n'abandi benshi. Nubwo mwe mutabyemera ko ibyara, ariko nge ndabibonye, mbonye umwana wayo. Imana ihabwe icyubahiro. Umucyo wamuritse, wamuritse umwami wari washyirishije ba Sadurake mu muriro, ngo agiye mu itanura, ngo aravuga ngo mbonyemo bane, ngo kandi ishusho y'uwa kane, mbonye ari umwana w'Imana. Icyamu mucyuka kumurika, ukabona ibintu bitandukanye n'ibyo wabonaga. Ntabwo ari ikibazo cy'intebe wicayeho, si ikibazo cy'ubuyobozi bukomeye, si ikibazo cya politiki igutsikamiye. Le probleme ni uko utarahura n'umucyo ngo ukumurike. Ni ukumurika, urabona ibintu bitandukanye n'ibyo wabonaga, kandi minyuro iri kubushyira kurekura, mateka kubushyira kurekura, icyubahiro kirakurekura, uratuza, uramenya Yesu. Imana igushoboze, umurikirwe n'uwo mucyo, maze uzizere kuko wamurikiwe n'uwo mucyo. Nibyo bizaruta kuba abanyedini b'iki gihe ariko utazi umucyo. Imana ikugire neza, iguhe umunsi mwiza. Yesu agushoboze kumvira ijambo no kuryizereramo no kurihindurirwamo, mushya ukaba umwana w'Imana. Mu izina rya Kristo Yesu, amen. Turakomeza iyi nyigisho.